abagabo ukimarera muri mbuguca ntabwo gucumbitse ukimukorera muri mbuguca wambaye amapeti ukimwakwiga muri mbuguca abantu b'abagabo igiwacu bibaye iwa ndabaga naho abagabo batari ibigwari abo nari ntegereje nk'umukero iyo bukeye mpemuke ndamuke abo nari ntegereje ibikorwa bagaragiye humiriza ngo uyobore dore buditse mutwe w'intama kandi abashoreye mushoreye imbawa ukimugendera muri ntibucya abantu b'abagabo ukimwarara muri ntibucya ntabwo mucumbitse ukimwakura muri ntibucya wambaye amapeti ukimwakwiga muri ntibucya abantu b'abagabo uyu munsi navuguse umuti abakuru n'abato mwese munyweho ikubitero muwusige ku maso mutegereze neza hiyo mwerekeza ubundi nawo musige ku maboko nibwo butura ingoyi bababohesheje muramenye muntu izuba ryaka kandi abahisi n'abagenzi mubayeho kukimugendera muri ntibucya abantu b'abagabo kukimwarara muri ntibucya ntabwo mucumbitse kukimukorera muri ntibucya wambaye amapeti kukimwakwiga muri ntibucya abantu b'abagabo bene wacu mufite ihahamuka ariko namwe mwabigize uruhare yabanje kuza yihinduye intama abazikureba bahunga rugi kubita ubora bakanga namwe muti yego kanura murebe atabata mu manga fata umuzigo mukubite hasi muhetse bihehe ntabwo ari intama kukimugendera muri ntibucya abantu b'abagabo kukimwarara muri ntibucya ntabwo mucumbitse kukimukorera muri ntibucya wambaye amapeti kukimwakwiga muri ntibucya abantu b'abagabo kubite hasi muhetse bihehe ntabwo ari intama fata umuzigo mukubite hasi muhetse bihehe ntabwo ari intama fata umuzigo mukubite hasi muhetse bihehe ntabwo ari intama n'ibihehe mukomere cyane ni mako kandi ndagarutse kuko nababwiye ko ntabwo nshobora kwihangana hari ibintu byinshi cyane bitogota nk'uko umuvandimwe mu butumwa yatanze ejo yabivuze akore mpamvu ndagarutse rwose kugira ngo tuganire kandi twungurane ibitekerezo ubutumwa narimaze kubutambutsa sinshaka kuzajya mbivanga ndabona hari umuvandimwe rwose wanyoreje ibitekerezo reka ibitekerezo byanjye nzabitange ejo hari ubundi butumwa reka ndebe ubutumwa bwose mwihangane rwose ngomba kuzabutanga ejo mu kiganiro cy'ejo ko ubutumwa namaze kubutanga okay rwose nawe muvandimwe ubutumwa bwawe hemoriyari nabubonye rwose urakoze kundamutsa ariko ubutumwa nzabutanga ejo nzabutanga mu kiganiro kizakurikira iki ngiki nzakora kuko mfite ibiganiro bibiri ku munsi ubutumwa amashimwe n'ibitekerezo ngomba kubitanga hanyuma ikiganiro nyirizina nkagitanga uyu munsi rero hari ikiganiro noneho sinzi uburyo ndi bukivuge sinzi uburyo ndi bwisobanure ndabona umwanya uri kunjyana ariko ngomba kubicamo vuba vuba nihuse kugira ngo njye mu zindi gahunda ariko ntabwo ndi bubicemo kugira ngo mbisondeke ahubwo ngomba kubicamo uko byakabaye
kugira ngo nkore umurimo niyemeje. Muri iminsi rero tumaze iminsi hari utuntu nabonye ntazi ukuntu nshobora kutuvuga, ariko nubwo bamwe bagisinziriye nta kundi reka mbanze. Kandi nibutse abantu banjye muri Dallas, mumenye ko mufite amanota 90% Houston, Houston Texas, ejo hari umuvandimwe wa witanze rwose namushimiye kandi nabivuze no mu butumwa amashimwe n'ibitekerezo. San Antonio ndabaramutsa kandi mbakangura urugamba. Austin nuko, Abile na Marilo, Oklahoma, Victoria, n'ahandi hose nkuko nabwiye state ikarita ya USA. Mwese mwumve ko urugamba rurabareba. Mako ntabwo ndi hano kubera ko ndi umusazi, sinabuze icyo nkora. Mako nababwiye ko mfite turune vise jyewe, nubwo nashoma najya no ku muhanda nkagira kuramo ipine cyangwa se nkahindura brake, ngahindura byinshi cyane ku modoka. Ntabwo ari uko jyewe rero nabuze ikindi kintu nakora, ndababwiza ukuri. Ariko hari igihe ncika intege nk'abantu no nshobora kugenda nkasaba akazi bakampa akazi, ngaterura amakarito nkagira gute. Ni byinshi cyane kandi nta nubwo ari uko nicaye, hari byinshi cyane nkora, hari byinshi cyane ntekereza, hari byinshi cyane nandika, ariko umwanya nturagera. Icyo ngomba gukora rero, ngomba gushaka igihugu nkoreramo ibyo ngibyo, igihugu gifite umutekano, igihugu nshobora kugura akantu gahendutse ibombo nkayohereza abagenzi bavandimwe inshuti. Ibyo byose rero nibyo bituma hari byinshi cyane niyima bamwe ngo sinsinzira. Nibyo koko amasaha yanjye gusinzira ni make, ariko buriya tuzasinzira neza tugeze iwacu. Muri make rero nkuko nari mbitangiye mbivuga, nuko maze iminsi nitegereza ibintu nkabona hari utuntu turimo udutambara mu ntambara. Ndaya ngo tuvuge kudutambara mu ntambara muri iyi minsi. Hari ibintu byogeye aho ngo umuntu azamure igitekerezo cyo gusana igihugu akazana udutambara kandi turi mu ntambara. Utu dutambara mu ntambara tudutwara umwanya munini cyane, umwanya rwose wo kujya kuhakana ngo ni umututsi, si umututsi, ni umuhutu, ako ni agatambara. Ni umukiga, ni umunyenduka, ako ni agatambara. Yari ari mu byitso, yafashije inyenzi, yagize gutya. Utwo ni udutambara mu ntambara turimo bavandimwe. Utwo ni udutambara turimo kandi turadukereza kwa ngo dukore icyatuzanye kuri iyi si. Nuko twebwe urungano abantu muri mu myaka 18 ukageza ku myaka 55 gutyo n'abagikanyakanya turi mu ntambara, wabyanga wabyemera. Ariko abagowe bafite intimba ni babandi turi muri 40 rero. Bantu bari muri 40 bafite ibibazo bikomeye cyane. Ibi bintu babidukubiseho nta na kimwe tuzi. None natwe twinjiye mu dutambara kandi turi mu ntambara. Udutambara mu ntambara rero dufite umutwe ukomeye cyane uvuga ngo ntawafashije FPL kurusha Juvenal Habyarimana, igihembo ni urupfu. Ndabizi ko baraba mako byagenze gute. Hoya, ntawafashije FPL kurusha Habyarimana, ariko igihembo ni urupfu. Turabyinjira mu neza. Ejo bundi hari impaka zavutse, maka aravuga, abandi baravuga, wishe shobuja Habyarimana, byagenze gutya. Byinshi cyane, byinshi cyane bivugwa ku bantu nari busubiremo amazina. Abenshi iyo bagerageje bakanavuga, tavuga wanyenzi we, wankotanyi we, wafashije ibiki, ni mwe mwadushyize hano. Nkuko nabivuze, twese nta mweru turimo, nta mweru turimo, ntawe usibye ukuri n'ubworoherane gusa. Ariko muri uru rugamba nta mwere uturimo. Ndagira ngo babandi bikuza ngo Kayibanda niwe wari mwiza, Mbonye umutwa niwe wari mwiza, Habyarimana niwe wari mwiza. No, ndababwiza ukuri, ntawafashije FPL kurusha Habyarimana, ariko uwifashije wese igihembo ni urupfu. Mwarabibonye ba Rwigara, mwarabibonye ba Kizito, mwarabibonye ba Ntamuhanga, mwarabibonye ba bariya bana bose b'abatutsi bose bishwe, mwarabibonye ba Sendashonga, ba pasteri Bizimungu bose bafashije FPL. Ni benshi cyane, sinabarondora. Abahutu ni bafashije FPL kurusha nabo batutsi muri rwa mutuka mubarenganya. Ubabare abo bansekarije, abo ba Rucagu. Icyo nababwira ko nuko igihembo mudari bategereje ni urupfu. Ni kubera iki rero mako ugendaho ugatoteza umubyeyi wacu Juvenal Habyarimana ko ari we yafashije FPL? Nta muntu n'umwe wafashije FPL atekereza ko ari impyisi bahetse. Nta n'umwe.
abantu bafashije FPR bose bumvaga ko ari impinduka, ko ari ibintu bigiye kuba, ko ari rwose amahinduka meza agiye kuba mu gihugu. Noneho abantu ahubyo bitiranyaga n'amazi biba umuriro. Dikubera iki? Habyarimana we ubwe yafashije mu 7 kugira ngo akureho ubutegetsi bwari buri muri Uganda. Imbunda arigo mwareba mu kigega cy'igihugu afatamo bice arabahereza ati ubwo muri abana biwacu muri kumwe n'abana b'abanyarwanda ubwo turi uriya n'umunyagitugu mwebwe bwoko bw'abatutsi mwebwe rwose reka tubafashe mwebwe abana b'abahima reka tubafashe tuvuga rumwe muri abavandimwe abahereza intwaro bamaze gufata igihugu bamuhembye umuriro mu kirere si ibyo gusa yakoze ndagira ngo abantu ba ejo bundi batatse madame Rwigara tujye tubanza twirebaho mu ruhande rwacu tubanze turebe ese koko turi kwivugishwa n'ukuri cyangwa namaranga mutima cyangwa nubwoko cyangwa nuko turabaheza nguni tubivuge Habyarimana agira gutya agenda yambika ipeti rya general major nde Gisa Fred Rwigema ntabwo yagize nabi yarabafashije yari kibuka ko ari abanyarwanda yabikoze nk'umuntu ufite umutima ariko yari iki yari mfashanye ese aka kanya FPR yakore nk'ibyo bintu ndakurahiye irabahigaho muri hose ngo ibice muri aka kanya si ibyo gusa Habyarimana yemera amasezerano y'amahoro arabafasha kubera ko yarafite ubumuntu kuri FPR ubwo ni ubugorye FPR yo nikibara ni ubugorye niyo mpamvu mugomba kuvana imikino mu nzira mukavana udutambara mu ntambara niyo mpamvu mbabwira ngo intambara tujyamo twigira bera abandi tukabanduza tuzireke niba mugiye gukondana umuntu wese wigeze gukora na FPR nababwiye ko umubyeyi wacu wa Byarimana Juvenal niwe mwari guheraho yabikoze azi ko ari gukorera abantu nababwiye abantu bose bakoze ibikorwa nk'ibyo ngibyo tuve mu ntambara itariyo tuve mu ntambara itariyo turi kurwana intambara itariyo turi kurwana intambara idafite ikimaze aka kanya abanyarwanda bari kwicwa aka kanya abanyarwanda barasahurwa aka kanya abanyarwanda baratsenyo aka kanya FPR iricabana aka kanya FPR irahimba amazina n'imibare yabishwa abo yiyiciye harabafite ikibazo ngo FPR ni biki no ikibazo ni kimwe FDRL ni sohoke ivi yiri ifata uruhande twebwe FPR ntabwo tuzayirwanya turwanye intambara y'ukuri na ntambara y'amacakubiri dushaka abandi bafite gahunda yo gushinga undi mutwe w'ingabo niba wushinge iyi mitwe y'ingabo izaruteye amashyaka nisa masakano hanze igikuru nuko tutagomba gukora aggression nguve mu birindiro byawe ujye kuhotera FRN uve muri FRN ujye guhotera no ni duturuka igihugu impande nye zose z'igihugu abatangiye nibakomeze abari mu poze nibagaruke babyuke abandi bibwira ko ari ubundi buryo tuzarwana intambara ntibishoboka kabare barababwira ko bagomba kubasanga aho bari bakabica kubera ko muri ubwoko bunubu kubera ko muri impunzi zinize umuhungu wa Gisa Rwigema ati ubari muri FDR ayo mahirwe se byava hehe ahubwo mwibaze namwe nibabyuke bave yo FDR batangiye kwihereza amapeti batangiye kwiha gaciro nibabyuke bave yo FRN komera kumuheto intambara itariyo tuyivemo abantu bari gushaka kwigira beza ibyo niba bireke intambara turiho irenze ibyo utwo tuntu n'utuntu dutoya nta mweru turimo usibye baruharwa nabo kandi twabakira mu gihe bakwiyeza bagakaraba muri yabase bakaza kumeza aho dushakira umuti iki kintu mora nkivuga buri munsi muri makire nkuko nabasejanire ntabwo ndi buge ntinda cyane kubera ko mfite byinshi byo kuvuga mfite byinshi byo gukora ibitekerezo byanyu mujye munyandikira kandi nababandi bashaka kuntuka rwose ndabahaye karibu muze ariko mutange ibitekerezo ko mubyifuza mu bitekerezo byanyu mutanga hariya niho mpera nko ibiganiro iyo bibaye ngomba kongaruka murakoze cyane rero byinshi cyane nabivuze nzakomeza kubivuga amahoro y'Imana bane namwe
kandi mugire umunsi mwiza yari umukunzi wanyu mako na hejo mbahereza ubutumwa bitekerezo n'amashimwe hanyuma ngabahereza ikigano gikurikira murakoze mugire umunsi mwiza mugire ijoro ryiza mugire igitondo cyiza abamaze kugera aho ngaho mwese ndabakunda yari umukunzi wanyu mako bye.